Yes, aracyari wa Savimbizo na zo. Sasa hakuno nk'uko bisanzwe ni Gasake ndetse na Kidamage. Kuri uyu munsi wa none baduteganyirije icyo udacikwa, ni umunsi wo kwitamo. The Focus Media hafi aho ngaho, abangaba nibo batuma ibintu bikugeraho biryoshye kandi bimeze neza cyane. Gahunda niyo kwitamo mu gitondo cya kare. Dore ji arabanza aragotomera ubuki burarura, ubuki burarura. Yewe yewe yewe, dore kwiha, dore umuntu wihaye kuri ji ye y'ubwenge, dore umuntu wihaye. Aha ni hakuno kwitamo agize bya bintu umuntu yumurizaho agashisha yumva. Hakuno uwo dutangiranye ni Ikidamage Gasake, nawe barakubeshye hano umuntu aba yakaranze urukarango rumeze nabi. Va ku mandazi, hano hari inyama, hari imifupa, urumva we ubwo watwitse, ubwo witayemo. Reka nze ngukosore. Gukosora iyo ngo yagize a Kidamage hako uriya muginga aramfite, uriya muginga aramfite, uriya muginga aramfite. Ntabwo byavamo, ntabwo byavamo, ntabwo bishoboka. Irindazi kumbuye nawe arimo aracunga. Kanze mufate, kanze mufate, kanze ngufatire umuntu hakuno. Vayo gake, bwombo bwombo yombo. Akimara komboka ji baragotomera hakuno, nibyo nababwiye, baragotomera irindazi. Hari umuntu wambwiye Gasake irindazi ashonaho kabiri kabiri kaba kabaye. Arangije aracunga, kumba aracunga, bamucunga cunga bamucunga hakuno, agapolisi ke bakamereye nabi. Polisi ujugunyayo, rubanza ajugunyayo. Inzara imeze nabi mu gitondo cya kare. Afunguye we amakara, amakara, amakara amwe batwika ku mbabura batekesha hakuno agapolisi. Urabizi buriya ngo umuntu yabonye iti isha, sorry sorry sorry, ngo yabonye isha itamba ata n'utwo yari yambaye ngaho. Who the fuck are you? Yakurikiye. Who the fuck are you? Ye baba data we, amakara buriya ngo ni umuti, ashobora kukuvura indwara zigiye zitandukanye. Hakuno dore gushya. Wambonye se? Ryayo yegera n'umuryango, arabizi hano hantu intambara ishobora kuvuka. Muginga arandangije, ye baba data we. Ngo ushaka byinshi ngo ukabura na duke wari wifitiye. Hakuno umururumba, kutanyurwa. Kidamage Gasake, wambonye se koko koko koko? Yari agiye kwitama ameze neza, baramurangije, asigara akomba imbehe, akomba imbehe arashya. Nakubwiye ni Gasake ndetse na Kidamage, ngenda cyari Savimbi. The Focus Media, guhera ubu ngubu niho filime mugiye kujya muzisanga. Ndabakunda cyane cyane, ciao ciao.